ugazaza azaza noneho tubivuge turi kumwe ubwo naba hari rero mu gihe oya ushobora no gusanga wenda barakubeshye utaragiye kurongorwa ese bundi kurongorwa katari ikintu nta nubwo ari icyaha erega ni bazajye bambeshyera ibyo basi bareke kuvuga ibindi erega ni nacyo tukwifuriza twese byibuze byatanga agahinge njye nyine iby'urugo ntago iby'urugo hari igihe n'ikiragiye cyo kubitubwira nigera nzanabatumira ashobora kuba ari fiyanse kandi ubushize njye nababwiye ko mfite fiyanse oya arahari kuba hari byo kandi niyo waratumye ujyayo ahubwo nyine warabyongeye ko nabikubwiye kandi nabikubwiye utari ukuri kumbaza ngo uramufite njyewe narakubwiye njyewe mfite fiyanse tugakora ubukwe byose tuzabatumira hanyuma mubibona ko gushaka se si byiza ni byiza cyane ahubwo kandi bikemura byinshi nagiye mbona abavuga bati ahwi Imana ishime ko Firidausi bandi bivanga mu buzima bw'abantu ukagira ngo hari uwo ngiwe cyemeye iyo ikintu wakemeye kiroroha kandi nta nubwo ari ibintu bibi nkanjye njyewe hari abantu nzi yuko ma motivation abakobwa nkanjye banyuze muri iyi life single mom yes bajya bambwira ati giye nkubonye useka ati rwose numva mfite icyizere cyo nkubonye nyine nkumva ni byiza yuko kuba njye nashyira ubuzima bwanjye ku karubanda yagusi bwose ariko hari nk'inkuru uba wumva wabwira abantu hanyuma bakurikiza nyine life wanyuzemo ibintu byose akavuga ati imbere ni heza kuko wenda nanjye ntabwo nari niteze yuko ibyo ngibyo byazaba hari n'igihe wumva ubuzima burangiye nta wagukunda cyane noneho ibintu byawe bizwi gutyo umuntu wemera kugukunda akakwihanganira ibigambo byinshi bibi abantu baba bavugaho cyangwa se banamvugaho bamuca intege byose akabyirengagiza akabagira umuntu ndamuzi kandi njye n'umukunzi wanjye turaziranye binahagije binarenze ibyo undi muntu yatekereza umva icyaba cyose nzi neza 100% ko nyine hari umuntu akubwira ngo ntibizamara kabiri kamubwira ati kandi bimaze kane oya Imana ntitugatega abantu iminsi tubatega ibibihoya niyo mpamvu njye mu gihe navuga ku muntu wanjye arankunda ndanabizi nkanabibona kandi ukuri yubahwe rero kuvuga ngo ntabwo byoroshye ko umuntu wamugani yubahwe anakwiye ibirenze ibyo hari njye namuha sinzi yo kurumba mbyupfa ko nanjye mba mbona adasanzwe nagakwiye ibidasanzwe sibyo bake batubabarira basi nikoga umuntu agashaka kugusinya se ngo ukwiye Firidausi ndabizi se ndimo umuntu abadashaka ko wishima ntabwo mbizi bakamuca intege ati ntuzamushobora ntibizakunda ntibizamara kabiri yanamubwira ati genda muzi neza ati ntawe wamumenye oya ushaka kuri Firidausi wa kera wenda ntawe kera kuko n'uwa kera nta n'uwo muzi uyu munsi kuko indorerwamo abantu bo ku mihanda bakureberamo ntabwo ari we nyayo dufite uko tuza hano nyine tukareyagitinga bitandukanye n'uko twagatinga mu buzima busanzwe hano uko twitwara biba bitandukanye ahangaha ushobora kuza warakaye kandi igihe cyose umuntu wese yarakaye afite uburyo agaragara yatinga nabi ushobora guceceka ugahunda igikuta ukanikomeretsa ushobora kutongana ushobora kurwana ushobora kuko ntabwo wajya kureba umuntu ngo umurebere mu mujinya we ikintu cyose n'umuntu ushatse kureberamo umuntu nicyo umubonamo hari n'abantu ubona bari kumbwira ngo ubizute kagukunda uraza kubona komenti ngo uraje abagabo sha ntubazi ejo uzarira ni gacyo nta kibazo kwandika muri komenti ko none se inose ntango zibanye neza sana cyane bibereye muri rya juru rito abantu bavuga hari n'abagabo beza men ariko iyo natwe tuvuga abagabo ntabwo tuba turi kuvuga abo ngabo mwe murimo muratekereza tuba turi kuvuga nyine abagabo bahagarara mu mwanya wabo nk'abagabo uwo nguwo utekereza uri kumbwira ntabwo ari we ndimo ndavuga agende kuvuga umugabo kandi nawe uri kumubwira umugore uri kumubwira ntabwo ari uwo uri kuvuga we ashaka oya mu ngeri zose harimo abantu hariho abagabo babi hariho abagore babi abantu bose umuntu wigeze kumbwira ati Firidausi reka namusuhuza umuntu umuturanye hari yarambye ati ndagusabye sezeranya umutima wawe ko ugomba kuzarwana urugamba watangiye kubaka urugo rwawe tukabashyigikira mukagira kure abandi babarwanya bareke mukora ibyanyu hanyuma bazajya babareba hariya mumize neza ibyaho noneho ari byo byabananiye kurenza biriya byahe biri kwavuga ngo uzabishobora
ese uko muri kuvuga ngo mfite umugabo ubundi ko muvuga ko mufite muri Zambia ubariye nagusuye muri Zambia niho nagusuye ahangaha ndi hanyuma se naje ahangaha Firdaus ari ni Kigali mugerageze pe nyamara abantu bahora bantera agahinda mu mutima wanjye nkabwa mwetse kumbaza mukambabaza muzabyishyurira imyaka yose abantu bambabaza bazabyishyurira n'ikazi kanyu nimushake mujye mureka kubabaza imitima y'abandi. none se Firdaus Gasaro TV. abakunzi ba Gasaro TV na Firdaus official turabasuhuje umerere mu mpande zose z'isi tubabwira ko tubakunda cyane mwebwe mureba ibiganiro byacu umunsi ku wundi abari akagaruka twakiriye mama w'impanga diaspora sha welcome mu diaspora tugwaye ikaze mu rwa Gasabo. Murakoze cyane kuri guseka Firi mu diaspora kandi shaka bisi saburi abantu bose bari aba diaspora n'abantu bagiye upfa kuba wavuye muri iki gihugu cyacu niyo waburi i Burundi waba uri Kongo umeze ute ubwo ndabyemeye meze neza turusiga wambaye n'amarinete meza mu matara nyuma namutanyica yisemo kameze nk'izuba ntabwo ndasetse cyo kora mana yanjye dore waduhaye se kuma n'amakoca harya n'amaki amakwaca mukoresha hariya hantu se suhuza abantu mu rurimi rwaho bavuga gute kubasuhuza ko ari nijoro reka mbabwire ngo mwacoma bwanje mwacoma bwanje yego ko mana yanjye nyine mwiriwe mute mumeze ibyo abantu nyine bari Zambia se cyangwa n'abatariyo bari no mu Burayi bumva urwo rurimi kuko nabonye hari abantu benshi tuziranye ahubwo babaye ariko Firi oya ndabigeraho nyuma uri umusitari pe umunsi nakoranaga ikiganiro n'umuntu ambwira ukuntu hari umuntu ambwiye ngo yakubonye Zambia ni iki abantu baramamagaye shana ukuri ahubwo twabonye Firdaus naha ntabwo twe tubizi ibi nibi ahubwo nabonye nanjye muri anabonye umusitari nari nzi yuko bimeze uko nukuri mbe nkanya kwigendera Imana muri ruguru idashira bava niba bavuze ati giyongeze iwacu tambona uburyo ndi umusitari usanga usashaka nukuri pe none nageze muri Zambia abanyarwanda benshi ntabwo navuga bose ko bose ntaho nabonye bakanyine bifuza ko tuganira bakwakira yego turagufana nakwinjira mu shop y'umuntu akaba atakwishyuza turakwakiriye ibintu nk'ibyo nakigira guhagiye n'igihe natinyaga guhata se kumpagira nkabona ntibashaka kunyishyura nkumva ngize nizo kwinjira kuko navuga ati nk'ibintu ngiye gufata naramuka avuze ngo simbyishyure kandi mbona ari byinshi nyine ugasanga nyine bashaka kugusuhuza kukuvugisha iki turagufana no bavuga turagufana ngo se naririmbye ihe noneho cyangwa nakinnye ihe film wakiriwe neza ariko nyine nkabona ntari bito wakiriwe neza ariko hari n'abantu benshi nyine bampamagaraga bifuza guhura nanjye ariko ntabwo nyine abo bitakunze ubutaha wenda tuzabona none se nk'uku nguku gusiga inzara amaverne nk'ibisanzwe biba byoroshyeho ndabona kabisa inzara zawe ziri ntabwo biba bigoye si ibisanzwe ibiciro n'ibisanzwe ntabwo biri expensive ko biri nyine ibiciro byaha nyine ugiye ubara mu mafaranga yaha ushobora kuba wanagira ubwoba ntugure ibintu kuko iyo ubaze mu yaha aba ari menshi kuko ushobora nko gusanga ibyo ukoresha ku 10 hano wabikoresha kuri 20 cyangwa 25 hariya babihenzeho amafaranga yaho nyine kwa ko aba afite agaciro iyo babaze mu manyarwanda umva ari menshi ariko kwa ko aba nyine nayo ari hejuru ntabwo byita kuko nimba baguciye n'urugero 200 cyangwa 300 cyangwa 500 y'amakwaca ubwo baguciye 500 ugahita wibaza uburyo ari 25 gwino wakoreshaga 10,000 ushaka guhita ubyanga yego ariko ntabwo nyine bara mu manyarwanda iyo yego kuko nk'uko uburyo ubona 25 by'amanyarwanda biragoye kurusha kubona 500 yahariye nibyo byoroshye niyo mpamvu utakirirwa ubibaramo kuko ushobora no kwira bakoreye 5 nanone 5 se si 2 n'itanu uzanga bakoze iki gituma ubona 2 n'itanu waba uri murakora iki egereza mikro hari utubazo ngiye kubaza none se Firi
ugire gutya mama ndagushimiye pe uze unsure tuganire n'ubundi nk'uko ari usanzwe unsura atari n'iby'ibiganiro pe uza kunsura atari n'ikiganiro turaganira ntiyaciyemo umunsi umwe uwa kabiri numva ngo Firidausi yaragiye gusa ayo makuru wenda nari nyafiteho da ntago wamishe ariko nungurwa no kumva uburyo ki twari turi kuyo kuwa gatanu ku cyumweru uragenda wagiye ute ugenda utansezeye nyine hari ibintu ureba akavuga se ubundi ko nta ndege ngiye kurira mu mbabwire ngo bangeze i Kanombe ariko twari no kukwerekeza wabibona. nese urumva ndi umuntu mubi bigezaho oya ntago ari n'ibyo ahubwo ari n'igihe nyine utekereza ibintu nese sinakubwaga ngo nzagenda warabimbwiye ahubwo pe simvuge ngo nzagenda ryari nkanabaza n'uriya muntu atese hari iyo uhageze utubwira komeza igakora ubwo tunari kumwe kugira ngo numve nimba nzakora namwe mwese nkagenda mbabaza utuntu tw'udukuru nyine ukuntu yego kumva ntari ariko nyine umunsi nzagenda byo hano reka mbyiyore bipfuye ese ngiye nkahura n'ibibazo nasize maze kubyasasa icyiza ni uko nazavuga nageze abantu benshi iyo bagiye hanze bagenda badasezeye bamwe ngo bafite ubwoba ko babaroga abandi yewe no koko kuza abantu bose nanone waje udasezeye abantu bariyo ubwo babibonye kuri YouTube batangira kunyandikira firi ubana nabi ariko ni ukuri we numva nyine ingegeze mikoro ntagaye kuko numva ntago nashakaga nyine ko bamenya wagwana batananca intege batanambuza ibijya kujya n'ahantu wabibwira abantu bagatangira kuvuga amagambo menshi ugatuma nyine ushobora no kwisubira ku mwanzuro wafashe nize mbogamizi wahuye nazo rero mu nzira ugenda ni iki cyabaye cyatumye nyine uvuga uti kabisa kunanirwa nta kindi kurumva urugendo rw'iminsi ine muri ndavuga ugenda mu modoka ngenda narananiwe uretse ko byageraga nyine tukanaryama nyine ukarara mu nzira ukaryama ugakaraba ariko niyo waba wicaye mu modoka amasaha 10 nturuhe urumva nyine byanze ukumva waryama kandi wicaranye n'abantu ukegama gutyo ugasinzira ugakanga ugasanga hashize iminota 30 wanaruha rugoye bigoye kugenda nyine narananiwe nicyo kintu nyine navuga nyine kugenda rero ahantu utazi mu gihugu utazi gutyo nta mbogamizi wahuye nazo mu muhanda cyane ko burya rimwe na rimwe hari igihe umuntu ajya agenda ati dore umukobwa wo kwa bakabona ko uri umunyarwandakazi najyaga mpuramo nako nyine muri Tanzania nabo nishyuraga amafaranga menshi ntabizi urabona 10,000 byabo bisa na 5 bya hano nkambwira ati urampe wenda 10,000 nkamuhereza 20,000 by'amashiringi urumva ko nyine ngiye nibariye ko ari 5 mu 5 ebyiri nyine natanze amafaranga nabizi kabisa amafaranga ncibiraho nabimenye final ahantu hanyuma twaraye nishyuye umuntu icyumba amafaranga nari kumuhanda yarenza nyarengejwe nari mpagararanye n'undi muntu turi kugendana nayishe duhagararanye atavuga mwese uri kwishyura mente abanye kandi muhaye 25 yego tekada muhaye 50 ubwo nabitekereje nibuka amafaranga naje ntanga inzira yose ndavuga ati yewe nkayoberwa impamvu amafaranga yashize kandi bambwiraga ntiyegere niyo gusubiza paye gusubiza kandi baba bakubonye ko uri umunyamahanga utabiza baba babibonye bakavuga ati turamuriye ese ko bataba kwibye kari ubu yabihereye nawe yagucapuye ubwo ngubwo nyine udufaranga kabisa natumariye mu rugendo gutyo najya kwishyura ibyo kurya nkishyura ibifaranga byinshi habati ibifaranga byaha nabyo ni amafuti ko mbona amafaranga nshiriyeho ko mbona abantu bishyuza ibifaranga byinshi yego nkabyihora ariko nkikomereza ubwo nabimenye finale amafaranga n'ubundi nyamaze amafaranga ndangiraho nk'ibihumbi 200 nta kintu ndakora ko kana niko kana hoye nako nkavuga ati mana yanjye ubundi kubera iki ntarebaga imibare nkareba ibara kareba reba amabara y'amafaranga nkamuhereza ngakira yego ariko ntacyo nyine haguma ubuzima hanyuma se rero fire hari inkuru rero zaje imihanda
nanjye umuntu arampamagara ati ayo makuru nayumvise kuri ino shene ati ariko nanjye amakuru nyaziho ati hari umuntu wambwiye ko yabonye Firidausi ayo n'ibyo yavuze mu kiganiro nta kibazo atambwira ko yamubonye mu gace ko muri Zambia ati ariko numvise noneho bivugwa ati mpita numva yuko Samani wabivugaga yego namani Yamani yarabeshye oya afite record Firi si yanavugaga ngo yanafashe ngo n'ifoto sinzi ngo nimba ari ifoto nyine umva nkubwire sunyizera kubeshya n'icyaha umuntu Zambia yarabimubwiye ni ukuri kw'Imana record none yamubwiye ngo iki yaramubwiye ngo Firidausi nguzi ko ngo nabonye ngo Firidausi ngo wanuze niko yavuze nyine avuga izina ngo hano ngo muri Zambia ngo shango naramubonye ngo ahubwo mise mbitekereza ngo mbonye ikiganiro bavuga ko ngo Firidausi yashatse ni ukuri kw'Imana nta nibyo yavuze ariko record irayifite yarayinyumvishe kuko ntago nanjye nakemera gukora ikiganiro nzi ko umuntu nta fact afite none ubwo nyine uva nkubwire reka nkubaze ugira gutya ngo ujya kurongorwa banza wumve gushaka umugabo mwibanga ko gushaka ari byiza kubera icyo wagiye kurongorwa mwibanga rikomeye ndetse binongeye ukora ikosa rikomeye ngo ryo gusiga abantu ngiye nkunda kwibariza nyir'ubwite tubwire ukuri kwawe nka Firidausi kuko uyu munsi urahari urahibereye nk'ikintu cyo kuvuga ngo narashatse karuka ingo z'abandi zisenyuka urumva kibazwa umuntu umwe cyangwa kibazwa abantu babiri kibazwa oya kibazwa abantu babiri umugabo ari muri social media za content mujya mukora nyine ngo zisenye ngo mujye mubabarira abantu dushaka gusenya urugo rwawe se nanjye ndabikubwiye Sando nimujya gukora ibiganiro by'umuryango umuntu avuga ku wundi mujye mugerageza muzane n'uwo wundi nimutamubona mumenye yuko ushatse kuvuga ikindi ngo buretse gato nitugukoresha ikiganiro tujye tuzana n'umugabo wawe none niba hari muri social media niba hari oya nyine tubwire kuko impamvu ako kana abanyamakuru muzana kisubireho nibyo birirwa bashinza Sabe ngasenye reka nkubwire impamvu bikubashije nanjye kamubwira impamvu mbikubwiye si waje ku mihanda uyu munsi umugabo ariho ego uyu munsi umugabo wawe ariho yego umugabo wanjye njye ntabwo nshaka kuvuga iby'umugabo wanjye niyo mpamvu rero kuvuga ngo twabaza bishatse ko bizamo nabyo ugiye ngo twabaza urundi ruhande njye nubaha umuntu witeme social media nabishaka urabanza ahubwo ukamubaza nyine niba wabyemera kukijyamo impamvu Firidausi ari muri social media amakuru tubaza tuba tuyabariza abantu bakurikira Firidausi na Gasaro sibyo se kandi wizanye muri mihanda uri muri social media ntago ari byose rero umuntu azana rero ntago uyu munsi najya kubaza umugabo ati ibi nibi cyane ko njyewe sinanaziranye nawe by the way njye nziranye na Firidausi urabizi ko ahari umugabo ni igihuha no kubeshya njyewe nibariza nyir'ubwite kuko Firidausi arahari hari ubuzima nifuza ko buza mu mihanda ibyo mwamenye mwarabimenye ibyo mutamenye ubwo nimbikenera nawe ahari ubwo azaza noneho tubivuge turi kumwe ubwo naba ahari rero mu gihe ushobora no gusanga wenda barakubeshye utaragiye kurongorwa ese bundi kurongorwa ko atari ikintu nta nibwo ari icyaha erega ni bazajya bambeshyera ibyo basi bareke kuvuga ibindi erega ni nacyo tukwifuriza twese byibuze byatanga agahinge njye nyine iby'urugo ntago iby'urugo hari igihe n'ikiragiye cyo kubitubwira nigera nzanabatumira ashobora kuba ari fiyanse kandi ubushize njye nababwiye ko mfite fiyanse yarahari kuba hari byo kandi niyo waratumye ujyayo ahubwo nyine warabyongeye ko nabikubwiye kandi nabikubwiye utari ukuri kumbaza ngo uramufite njyewe narakubwiye njyewe mfite fiyanse none igihe nikigera cyo kuba ibyacu nyine byakorwa neza tukabana none ko byageze imihanda se byagenze bite kugira ngo bizemo nyir'ubwite ativugiye nicyo ndi kukubaza byageze gute kugira ngo bize imihanda nubwo nabivanga mu buzima bw'abandi babizanye ese niba umuntu avuga ibintu utivugiye urumva ahubwo kuko nkanjye murabizi ko nkunda kuvuga njyemo navuga ngo ngira umunwa mbwegereze mikoro iyo ntarabivuga ese ubwo kuko mwagiye mureka ko mvugira ibintu niba akakuvugira ibintu Firidausi uri umwana mwiza igihe ntarabivuga ko muri kuncuruza kandi njye ntaricuruza
nibyo ushatse kutubwira. yasi nibyo ahubwo nje nibigenda neza umugabo nkaba mufise tubanye tugakora ubukwe byose tuzabatumira hanyuma mubibona ko gushaka se si byiza. Ni byiza cyane ahubwo kandi bikemura byinshi nagiye mbona abavuga bati Imana ishime ko Firidausi yari bivanga mu buzima bw'abantu ukagira ngo hari uwo ngiwe umva ngo mbega ibintu byaba ari byiza ngo Firidausi ntaho ngi ngaramutse ngarongowe ngo byibuze byagabanya ibibazo. aho nibereye ngandi Kigali abura umusitari nyine ujya wemera uvuge nuko biba bigomba kugenda nta kundi ntago ndi umusitari wo mu magambo hari ibyo tugomba kuvuga nese ibintu byanyu byose mubizana imihanda none se Firi reka nkubaze jewe ibintu reka mbabwire noneho ibi umugabo wanjye muzamubona yego wawe ubwo inkuru y'urugo n'iy'urukundo rwacu tuzayivuga turi kumwe sibyo yego ratana n'impamvu yo kugira ngo urumva Firi n'impamvu yo kugira ngo ducuruze iyi nkuru utarayicuruza ngaho ke tuzabinyuza nyine uko bigomba kugenda kandi nabyemera nyine hakwenda nk'abafana nk'abantu b'abakunzi bacu tuzababwira ati tuzabatumira yego mudushyigikire mujye kugira official wow ukuri pe no kuri Frida umaze gukura umaze gukura ngenda byishimiye niba Firidausi uyu munsi akubwira ati urugo ni ikintu cyo kubahwa ni ikintu cyo kubungabunga cyo gusigasira ntago ari ibintu nka bya bindi bya kera nazaga nkaropoka nivugira ibintu byose no kuri ngenda gushyigikiye Firidausi yango wirinde imbeho y'amagambo yitwikira ikote ry'amabanga sibyo rata urabona bizoroha kuri wowe we kuri we biroroshye kuri we ko yazaza kuri cano umunsi umwe tukamubona nawe ari kuri cano dusharinga ubuzima bwanyu byakoroha nyine mu gihe yabyemeye iyo ikintu wacyemeye kiroroha kandi nta nubwo ari ibintu bibi nkanjye njyewe hari abantu nzi yuko motivation abakobwa nkanjye banyuze muri iyi life single mom yes bajya bambwira ati ngiye nkubonye useka ati rwose numva mfite icyizere cyo nkubonye nyine nkumva ni byiza yuko kuba njye nashyira ubuzima bwanjye ku karubanda yose bwose ariko hari nk'inkuru uba wumva wabwira abantu hanyuma bakurikiza nyine life wanyuzemo ibintu byose akavuga ati imbere ni heza kuko wenda nanjye ntabwo nari niteze yuko ibyo ngibyo byazaba hari n'igihe wumva ubuzima burangiye nta wagukunda cyane noneho ibintu byawe bizwi gutyo umuntu wemera kugukunda akakwihanganira ibigambo byinshi bibi abantu baba bavugaho cyangwa se banamvugaho bamuca intege byose akabyirengagiza akabagira umuntu ndamuzi kandi njye n'umukunzi wanjye turaziranye binahagije binarenze ibyo undi muntu yatekereza umva icyaba cyose nzi neza 100% ko nyine hari umuntu akubwira ngo ntibizamara kabiri kamubwira ati kandi bimaze 4 oya Imana tugatega abantu iminsi tubatega ibibiho ya niyo mpamvu njye mu gihe navuga ku muntu wanjye arankunda ndanabizi nkanabibona kandi ukuri yubaho rero kuvuga ngo ntago byoroshye ko umuntu wamugani yubahwe anakwiye ibirenze ibyo hari njye namuhasi njye kurumba mbyupfa ko nanjye mba mbona adasanzwe nagakwiye ibidasanzwe ukuri ubwo rero abantu ahubwo nyine baba bashaka nyine kuzanamo ibintu byo kudutandukanya ndabinginze mu mbabarire byegereze mikoro ya bakabatendukanye none umuntu yagukunze barabikora kandi ntabwo ari byiza uri ku mihanda uzi nk'umuntu ugukunda cyangwa se n'umugabo wawe yavugana n'umuntu yamubwira ibyiza byawe ntabwo ntawuzi sinacyumva rero birababaza rwose ngiye abantu baba bashaka kunsenyera ibintu byanjye mba narakundanye n'abantu benshi batandukanye kugira ngo ubone umuntu wa nyawe biragoye sibyo bake batubabarira basi nikoga umuntu agashaka kugusinya se ngo ukwiki Firidausi ndabizi se niba umuntu aba adashaka ko wishima ntabwo mbizi
bakamuca intege ati ntuzamushobora ntibizakunda ntibizamara kabiri yanamubwira ati genda muzi neza ati ntawe wamumenye oya ushaka kuri Firidausi wa kera wenda ntawe kera kuko n'uwa kera nta n'uwo muzi uyu munsi kuko indorerwamo abantu bo ku mihanda bakureberamo ntabwo ari we nyayo dufite uko tuza hano nyine tukareyagitinga bitandukanye n'uko twagitinga mu buzima busanzwe hano uko twitwara biba bitandukanye ahangaha ushobora kuza uba warakaye kandi igihe cyose umuntu wese yarakaye afite uburyo agaragara yatinga nabi ushobora guceceka ugahunda igikuta ukanikomeretsa ushobora kutongana ushobora kurwana ushobora kuko ntabwo wajya kureba umuntu ngo umurebere mu mujinya we ikintu cyose n'ubundi ushatse kureberamo umuntu nicyo umubonamo ushaka bakandika ibitabo 1000 bibi kuri njye ushaka bakandika ibitabo miliyoni byiza kuri njye cyose wabibona mu mbabare dushyigikira Firidausi n'utware we nibyo byiza tureke kumuca intege ahubwo tumubwire ati Firidausi courage na bya bindi bitari bimeze neza uri gukura uri kugenda wegera juru bizagenda neza uko naje hano 2022 komeze 2023 tugiye kujya 2025 imyaka 3 birashize munsi hano kigikira abantu bakundana nakisiga n'amarangi nkishyiraho n'amashashi kigikira urukundo pe biranagora kurubona nukuri ndo bureba ngiye nakundanye n'abantu benshi nabo twakundanye bariza abambeshya abandyarya indyarya zaje mu buzima bwanjye zikamemukira ziyizi z'abakungu z'abasore ziri aho ngaho rero kwangwa n'umukunzi wa nyawe ese ko mbona waje nzemera mu maso byagenze bite oya ngiye birambaza mbona abantu bari kunsenyera oya shana ukuri kw'Imana ariko umuntu ufata time yawe wabuzeye n'umwuga wa Firidausi ukamwandikira ati ibi n'ibi ntabwo ari byiza kubera ko burya umuntu aba afite abantu 100 baziranye b'abakobwa agahitamo uwo muntu kubera impamvu imwe rero hari impamvu yahisemo Firidausi yumva ko ariyo muntu wamurutiye abandi bose igatuma amurutisha abantu bose rero kwandikira umuntu umuca intege ntabwo uzamushobora ntabwo uzagira kandi abantu bavuga ngo ntibazashobora uzi message bamuha nibo bashoboka hari umuntu afata nka video yanjye ngo harya ngo umuntu ngo nawe ukunda ngo umuntu ngo nabamushobora ese umuntu ajya kumenya umuntu akamurebera kuri video yakoze nese ntabwo utegura kuri YouTube nese filime nizibaho numbona ndi gukina nica abantu uzanyanga yego da oya shangiye nshyigikira abantu bakundana pe Firidausi tumushyigikire ahubwo tumubwire ngo nibatanashyigikira bazakomeza bantega iminsi imyaka ishire n'indi ishire baragwe kureba ibyabo nibarangiza ahubwo babone ibirenze ibyo oya birababaza mwana oya felicitation kandi baravuga ngo ibyiza biri imbere n'Imana ishyigikira abakundanye ibintu by'urwango hagati y'abantu bateranya ntago byarya ni muzo twahuriye ni muzi impamvu twakundanye ni mubizi nta nubwo uko nzi mubizi wowe ukunzi sinako nzi kuko abayamenye ukunzi nta nubwo yankunda roko ko bitandukanye nuko mbona jya ugerageza ubirebere hari uvuga ati basi Firidausi ibyiza byinshi kuri wowe muzahirwe muri byose aho kugira ngo ugende uvuge ibintu bisenya ibintu bitubaka ibintu bituma umuntu acika intege uzi ko ari nk'amagambo umuntu avuga kumva ucitse intege neza ukavuga ati ariko uzi ko burya mfite ubusembwa ntarinzi nuko ukumbe bamfata nyine ukumva birabangamiye kuvuga se Imana ubundi kubera iki ukagera ukanicuza ukavuga ati ubundi mbereyeho iki nimba buri gihe nzajya mbona ikintu cyiza nkakibura oya ntabwo uzabura ibyiza rero niyo nakunze mba nakunze njye nimba narakunze umuntu wanjye sinshaka umuntu uza kumvangira uwo muntu uzaza kumvangira uwo niwe tuzagirana ikibazo kandi nawe ndabizi uwaza kubivanga niwe bagirana ikibazo sinjye kandi nta nubwo wanyanga ngo agukunde mu rukundo ko nkunda kugira ngo wagukunde nubwo waba urinde se waba uri umuvandimwe we biragusaba kunkunda kugira ngo nagukunde kandi nanjye biragusaba kumukunda kugira ngo nanjye ngukunde nutamukunda sinzagukunda kuko turi umwe ntabwo turi babiri oya nibyo nibyo pe nese sibyo njya ku rundi ruhande nibyo ibyo uri kuvuga ndabishyigikiye cyane pe ntekereza ko ntabwo bikwiye ko ngewe naba mfitanye wenda ikibazo na Firidausi wenda hari amafaranga runaka nyambuye cyangwa se nkareba ibigano byawe nkabona ko wenda udashobotse
wenda nkahita mvuga ati uno muntu mbona gutya kuri comment ku kiganiro reka nero comment ko ari ishyana ari iki, ariko mu buzima busanzwe ugasanga wenda wa muntu wagukunze ashobora gukunde wenda icyo twebwe tubona kidasobanutse kuri we nk'ayo mahane yawe twebwe tuvuga tubona, ugasanga niyo umutwaro we yakunze. ese ubundi amahane wayazana ku muntu wawe ukunda gutyo uba n'abanyafiteho ubwo nayashyingura, nimba nanayafite nayashyingura, ntabwo yarambwa iwanjye kabisa. niba umuntu umukunda ugerageza kumubera mwiza no kumunezeza kandi nawe akabikora, kuko urukundo n'impangwe, nimba ndumuhaka rumwa ngomba kugerageza nanjye nawe ukagira iki nakora nyine inshingano zanjye. kandi noneho nta kuntu bitambabaza mu gihe umuntu nk'uwo ahari. abantu barabizi barahemukirwa mu rukundo, kubona umuntu ugukunda byanyabyo. hari n'abantu ubona bari kumbwira ngo ubizute kagukunda, uraza kubona comment ngo uraje abagabo sha ntubazi ejo uzarira nta kibazo ushaka kwandika muri comment ko none se ingo se ntango zibanye neza sana cyane bibereye muri rya juru rito abantu bavuga. none se kuki urwanjye rutaza muri zo kukize zakomeza zisenyuka ngo all the best mama, all the best kabisa. aho ngabo rero turakwifuriza ibyiza uha umuntu imbaraga motivation kunsenya nanjye wenda bavuga nk'ibigambo bigatuma mbitekerezaho koko ngo umugabo n'umwana wundi uyu munsi mubanye neza, abasezeranye bafite ibirenze baratandukanye. hari n'abagabo beza men, ariko iyo natwe tuvuga abagabo ntabwo tuba turi kuvuga abo ngabo mwe murimo muratekereza, turi kuvuga nyine abagabo bahagarara mu mwanya wabo nk'abagabo. uwo nguwo utekereza uri kumbwira ntabwo ari ndimo ndavuga agende kuvuga umugabo. kandi nawe uri kumubwira umugore uri kumubwira ntabwo ari uwo uri kuvuga we ashaka. oya mu ngeri zose harimo abantu, hariho abagabo babi, hariho abagore babi, abantu bose umuntu wigeze kumbwira ati Firdaus, reka namusuhuza umuturanyi hari yarambye ati ndagusabye sezeranya umutima wawe ko ugomba kuzarwana urugamba watangiye kubaka urugo rwawe tukabashyigikira mukagira kure. abandi babarwanya bareke mukora ibyanyu, hanyuma bazajya babareba hariya mumize neza ibyaho, noneho ari byo byabananiye kurenza biriya byahe biri kwavuga ngo uzabishobora. bakurebe gutya bibacange. none se nabagira nenya nta nubwo nari nzi yuko ngewe nabona umukunzi ngo umuntu nshineke, nari nzi yuko yavuga ati yewe dad courage kabisa turagushyigikiye. nari nzi yuko ntabwo nari nzi ko nyine bambwira ibigambo bibi, cyangwa se nk'abantu nari nzi yuko wenda ndi nk'abantu nari nzi ko bananshyigikira nyine baba bibaye byiza ko mubonye babyishimira, nkabona ntabwo bari kubyishimira, nkabona ahubwo ntibashaka ko hari aho njya. hama hasi nyine ukomeze urire utari kurira nta munezero. hari abantu bashimishwa no kurira kwanjye, gutukana kwanjye niba ndimo ndatukana bari bishimye. ntekereza ko Firdaus uyu munsi mba numva ari ibintu byakabereye, ariko we n'umuntu umukunze niyo nyuma muranabibona, nimba mutanabibona ko byanahindutse mwaba mutanareba. nese byahindutse kubera iki? nubwo n'ubuzima nanjye narabuhinduye, ibintu byose byarahindutse. nese uko muri kuvuga ngo mfite umugabo ubundi ko muvuga ko mufite muri Zambia ubariye. nagusuye muri Zambia niho nagusuye hangandi. hanyuma se naje ahangaha Firdaus ari ni Kigali. mugerageze pe, nyamara abantu bahora bantera agahinda mu mutima wanjye nkabwa mwetse kumbaza mukambabaza, muzabyishyurira. imyaka yose abantu bambabaza bazabyishyurira. n'ikazi kanyu nimushake mujye mureka kubabaza imitima y'abandi. none se Firdaus nibyo rero nakubwiraga, wari umaze arya amezi 2 3 abiri nta nubwo yari yagashira neza, ahubwo yari gushira kuri 31 z'uku kwezi. ni nk'ari amezi 2 kuko deja uyu munsi dukoze ikiganiro, ni ikiganiro le 30 kandi ejo ni le premier. ndumva uku kwezi kuzagira iminsi 30. none se kugira ngo rero ugaruke, tubona waje mu ndege, ngiye post narazibonye rwose diaspora, wagarutse bigenze bite kuba uyu munsi waragarutse mu Rwanda ukaba utari kumwe n'umutware wawe? Gasaro TV.